Nyakanga 2019 Kamena 2022 umwaka w'imihigo urarangiye mu ndashyirwa za Nyaruguru intego ni ukuba ku isonga mu kwesa imihigo nk'uko twabitojwe intore zuje intambwe wese uko tuvomaho byose biva mu bufatanye bw'abaturage gukora kunoza imirimo n'abayobozi bose nabo bakumva ko ari inshingano yabo gukorera abaturage imihigo yacu nk'indashyirwa za Nyaruguru yagendeye ku byifuzo by'abaturage maze ishyirwa mu bikorwa mu nkingi za guverinoma z'ubukungu imibereho myiza ndetse n'imibereho myiza n'ubutabera ubwinshi bwayo ntibwabaye imbogamizi ahubwo bwadukize mu ngamba duhaguruka n'imbaduko intego ari ukuyesa ijana ku ijana abaturage bashingiweho mu guhiga ni nabo banabaye aba mbere mu bafatanyabikorwa mu kwesa imihigo aho buri wese mu muryango yahize akanashyira mu bikorwa imihigo n'umuntu nahize yambaye n'imituweli udafite ubuzima bwa ntacyo n'ubushingiweho na kimwe iyo narayitanze icya kabiri no gukorera mu biraro icyo si icya kabiri icya gatatu guhuza ubutaka ntacyo dore rwose gihari twejeje ibigori tweza ibishyimbo busi nasagure n'isoko ikindi cya kane mukoneza urubyaro nk'ubu ngubu nta kibazo gifite na kimwe abana byose bariga babiri nyine bigasegonde ndabarihirira nyine ga prime na magatanu urumva ni iterambere nyine abenshi matu ya karere ka Nyaruguru ni abahinzi ibi byatumye ubuhinzi buhabwa umwanya wa mbere muri iyi mihigo maze duhitamo guhuza ubutaka ku bihingwa byatoranyijwe n'akarere ka Nyaruguru birimo ibigori ibishyimbo ibirayi ndetse n'ingano mu kongera umusaruro imbuto y'indobanuro turayimakaza ndetse hakoreshwa ifumbire y'imvaruganda ndetse n'imborera ngo umusaruro wiyongere indashyikirwa zihaze mu biribwa yewe zisagurire n'amasoko ubu buhinzi bwakorewe mu bishanga bya Nyaruguru ndetse n'amaterasi yatunganyijwe mu myaka y'imihigo ishize aho uyu munsi iyi mihigo yatumye abaturage babona neza ingaruka nziza ku mihigo yo mu myaka ishize uburumbuke bwavuye mu materasi yatunganyijwe mbere bwatumye umwaka w'imihigo hahigwa gutunganya izindi hegitari 300 uyu munsi 100% hegitari 301 zamaze gucibwa amaterasi y'indinganire ndetse zirahingwa umusaruro wavuyeho n'urugero rw'ibishoboka ndetse biba bityo no ku materasi yikora buhoro buhoro progressive terraces kuvomera birimakazwa ubuhinzi bukorwa ibihembo 3 mu mwaka ibyatumye uyu munsi abahinga ibishanga biteza imbere mbere yuko gitunganwa mu byukuri ibintu byahingwaga ni ibijumba n'akajagari birahi twarabisaruye urabona turi gushyiramo karoti n'amashu urabona ko ubu ngubu nibwo biri kubyara umusaruro kuruta uko mbere twagikoreshaga ibishanga kandi twiyemeje gukomeza kubibungabunga maze uyu mwaka igitari 95 z'ibyatunganyijwe mu myaka yo hambere birasanwa ngo ubutasa bwabyo bukomeze buhoreho amashyamba menshi ya Nyaruguru ntiduhigwa kandi intego ni uguhozaho dore ko inganda z'icyayi zikenera ibiti byinshi kandi ziri kwiyongera mu karere ka Nyaruguru ngibi byatumye uyu mwaka igitari 250 zose zaramaze guterwa amashyamba mashya umuhigo ukaba umaze kwisijana ku ijana imihanda ya Nyaruguru ikikizwa ibiti bibungabungwe ibiti bivangwa n'imyaka nabyo biraterwa ndetse akarusho bibi biti by'imbuto biri mu biterwa mu karere ka Nyaruguru kugira ngo akarere ka Nyaruguru gakomeze kuba kadahigwa mu kwezi imbuto nyinshi umusaruro w'icyayi wakomeje koherezwa mu nganda maze uyu mwaka toni 574 zoherejwe ku isoko mpuzamahanga uyu muhigo weswa ku kigero cy'ijana ku ijana mu gutunganya umusaruro wa kawa mu nganda zo mu karere ka Nyaruguru uyu mwaka toni 328 zaratunganyijwe umuhigo wa kigero cya 70% mu kuvugurura ubworozi inka zatewe intanga izindi zirakingirwa ndetse inyana zavutse zirabarurwa mu guteza imbere ubworozi bw'amatungo magufi mu karere ka Nyaruguru uyu mwaka inkoko 900 ndetse n'ingurube 330 byahawe amatsinda y'urubyiruko n'abagore mu karere ka Nyaruguru uyu muhigo wesheje kugera 100% ukaba waratwaye akayabo ka 181,000,000 ibyafasha abagore n'urubyiruko kwa ba rwiyemezamirimo bahereye kuri amatungo borojwe mu guteza imbere ishoramari n'umurimo muri uyu mwaka w'imihigo imirimo 5,284 mishya yarahanzwe binyuze mu mishinga minini akarere ka Nyaruguru kagiye gashyiramo ingengo y'imari nta gitangaza ko iyi mirimo yahanzwe abaturage bahembwe byibuze amafaranga asaga miliyari 2 z'amafaranga y'u Rwanda ibigaragaza ubudasa mu guteza imbere abanyarwanda urubyiruko rusaga 70% rwahawe ibikoresho umuhigo w'100% naho imishinga 352 y'abagore n'urubyiruko ifashwa gukorwa ndetse yabwa inguzanyo binyuze mu bigo by'imari byo mu karere ka Nyaruguru uyu munsi nta gushidikanya ko ishoramari ririmo rigenda ritera imbere mu karere ka Nyaruguru
binyuze muri imirimo ndetse n'ibikorwa byagiye bikorwa kugira ngo imirimo hangwe iyo hano nyine ukuntu dukora n'ubu urabona ibintu byose tuba twabisanze hano birakabikaza bifite akamaro kanini umuko mbayeho cyatumye nyine wenda hambere ntaraza gukora akazi mpemberwa nari nsanzwe n'ubundi ntabasha kubona amafaranga njyana mu kimina ariko ubiyo nakoze mbasha kuzigama amafaranga neza uko mbishaka no mu buzima busanzwe usanga nyine mfite nk'ibyo kugihana umwana nanjye nkambara neza nta kibazo uyu munsi mba mu matsinda agera kuri ane ayo matsinda yose mbamo dutanga buri cyumweru dutanga muri weekend kandi nta na hamwe njya munsi y'igihumbi ukaba naho ntanga 5000 icyumweru ukayabona se ndayabona ndayabona kuko iyo maze gutanga uko nguko nshobora no kuba nakakamona none induguzanye akaza none akamfasha kuzongera kuyishyura gahunda y'ejo heza ubwizigame bw'igihe kirekire iri makazi mu karere ka Nyaruguru bamwe bariyandikisha kandi ubwizigame bwawe buriyongera mu guteza imbere ibikorwa remezo muri umwaka w'imihigo kugira ngo hanozwe ubuhahirane by'abaturage bo mu murenge wa Ruheru hagomba kuba ku iteme rya Kidugu iri teme ryarubatswe 100% ndetse uyu munsi ubuhahirane buteye imbere hagati y'abaturage batabonaga uko bahahirana kubera iteme ritari ryubatse ubuhahirane kandi bwanakomereje no ku misozi igiye yegeranye ariko ugasanga guhahirana bidashoboka ahagiye hubakwa amateme yo mu kirere 5 nayo aruzura 100% ubu abatuye Runyami bya Kanyamiganda Gisoro Agatare ndetse na Ruganza ntibakigira imbogamizi n'imwe nyuma yo kubakirwa amateme yo mu kirere 5 amazi meza yakomeje gukwirakwizwa maze hubakwa umuyoboro wa kilometero 40 kugira ngo ugeze abaturage ho amazi meza uyu muyoboro uyu munsi urakora neza ndetse wubatsweho robine 35 zikwirakwiza amazi meza ku baturage maze imiryango 4,407 itangira kuvoma hafi yabo batanze gukora urugendo rurerure mu guteza imbere ubuzima bwa mbere mu mateka y'akarere ka Nyaruguru kesheje umuhigo wa mitiweli kugero cya 94.3% ibigaragaza ubudasa bw'abaturage b'akarere ka Nyaruguru mu kwisungana mu kwivuza mu buzima kandi haguzwa ambulance kugira ngo ibitaro bya Munini bikomeze bihabwe ubushobozi bwo kwegera abaturage bahabwe serivisi nziza maze bagere kwa muganga batabanje kuremba hubatswe poste de santé 2 ziranuzura neza mu zatangiye gukora abaturage barivuriza hafi yabo ibyo batabonaga mbere ibitaro by'icyitegererezo bya Munini imirimo yo kubyubaka yarakomeje uyu mwaka w'imihigo urangiye kubyubaka bigeze ku kigero cya 37.8% ibigaragaza ko igihe gito ibitaro biza gutahwa maze abaturage b'akarere ka Nyaruguru bagatandukana burundu no gukora ingendo ndende bajya gushaka serivisi z'ubuzima ikibazo ugahita ujya kwa muganga kiri ikibazo uri umudamu tw'abadamu bagira indwara nyinshi ugahita ujya kwa muganga bakaguha serivisi kuboneza urubyaro kubyarira kwa muganga no kwisuzumisha indwara zitandura uyu munsi mu karere ka Nyaruguru byabaye umuhigo kandi urimo ukorwa neza ku kigero cyiza maze abana bashyirwaho imbonezamikurire hafi yabo zibegereye ngo babyirukane imbaduko ziri imirire mibi zuzuye ubumenyi ibi byajyanye no kurandura imirire mibi ku bana bari munsi y'imyaka 5 aho ku kigero cya 88.9% uyu muhigo umaze kweswa amashuri y'incuke yakomeje kubaka mu karere ka Nyaruguru maze uyu mwaka ishuri rimwe ry'incuke rirubakwa kandi riruzura 100% ubu abana mu kwa 9 baratangira kuryigiramo nta sheti uburezi bwarimakajwe maze kugera ku 100% ibyumba by'amashuri 31 n'ubwiherero byabwo birubakwa abana batangira kubyigiramo mu kuzamura uburezi kandi duhiga gutsindisha neza kugarura abana mu mashuri no kutongera kuyata ukundi kuba bamaze kuyageramo imihigo irakomeje kandi bizagerwaho 100% mukomeza kandi gufasha abakobwa hemejwe ko hazubakwa ibyumba by'umukobwa 37 ku bigo by'amashuri binyuranye uyu muhigo nawo wagezwe 100% ibyo byumba birubakwa ahandi biratunganywa ku buryo ibigo 37 uyu munsi bifite ibyumba by'abakobwa mu iterambere ry'indashyikirwa za Nyaruguru twahize kuzamukira hamwe ntawe usigaye inyuma mu kubigeraho gahunda ya VUP yabaye umurongo mwiza uhamye maze abatishoboye bahabwa akazi ngo biteze imbere ndetse banahindurwa ku gihe ngo bibagirire umumaro mwiza abafite imishinga 412 bahabwa inguzanyo muri gahunda ya VUP Financial Services Scheme ya 3 uyu munsi imishinga yabo iri kubafasha kwiteza imbere ibi niko biri kandi ndetse ubuhamya bwa ba nyir'ubwite bivuga buranguruye
niko gutangira nanjye ndavuga ati fate dukera ntangire nkore noneho ndebe iherezo noneho ko nanjye haraho nazagera nkurikije step nagiye mbona zo kuntu ukora wiha intego y'igihe kirekire ukagenda uyigabanyamo amatsinda byicamo ngere uyigira igihe gitoya vuga ati uyu mwaka nibura nzagera ukurikiyeho nzabangeza intego yanjye niyo gushinga kabari gasobanutse karimo na butike nibura gafite agaciro ko kugera nka miliyoni nibura 10 gahunda yagira inka munyarwanda ikomeza kwimakazwa kugira ngo abanyarwanda batunge maze uyu mwaka imiryango 1064 igezweho inka nayo binjira mu batunzi ibyatumye umuhigo weswa kugira gisaga 100% kuko hari hahizwe ko hazatanga inka ku miryango 900 yo mu karere ka Nyaruguru bimasoya nkasubiza ku isoko binjirira akamaro kuko nabonyemo n'inyungu inyungu nayo nyigura nk'itungo ngurama ihene mu nyungu nagiye nkura muri bya bishyimbo nkabasha no kujya ntanga inyungu muri silika aho nagujije gufata abatishoboye bakenye cyane kurusha abandi imiryango 1499 yahurijweho ubufasha bukomatanyije bizamukire hamwe bamwe bahawe amafumbire n'imbuto y'indobanure ngo bahinge beze abandi bahabwa amatungo magufi ngo borore abandi bahabwa amahugurwa mu kwihangira imirimo ndetse n'ubumenyi bw'ibanze ku myuga ngo biteze imbere aho umuhigo uyu munsi rigaragaza urugero rw'ibishoboka mu gutera imbere kuri iyi miryango abatishoboye barokotse jenoside 20 yubakiwe amazu uyu munsi batuye neza kuko bamaze kuyataha abafite ubumuga bo mu karere ka Nyaruguru bafashwa kwiteza imbere aho koperative enye zahawe inkunga na miliyoni 4 ku mishinga myiza bagaragaje bakomeza kuzamukira hamwe umugoro w'ababyeyi ukomeza kuba inkingi ya mwamba mu kubaka umuryango abana basuzwa mu miryango ndetse n'abarinzererezi basuzwa mu miryango yabo ngo barerwe neza mu gukwirakwiza amashanyarazi muri uyu mwaka w'imihigo imiryango 4412 yagezweho amashanyarazi ibitumye uyu munsi mu karere ka Nyaruguru abasaga 95% bagerwaho n'amashanyarazi imiryango 32 yavanywe mu manegeka ituzwa Nyarurembo mu guhangana n'ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage human security issues abataragiraga amazu 327 barubakiwe amazu 377 atari ku kigero cyiza uyu munsi yamaze gusanwa ubwiherero 991 bwarubatswe ubundi bwiherero 503 burasanwa kugira ngo bujye ku kigero cyiza mu miyoborere myiza ubutabera burimakazwa imanza zirarangizwa zabi zisanzwe ndetse n'izabunzi gahunda ya ndi umunyarwanda n'itoro ryo ku mudugudu biza gufasha mu kwimakaza indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda amafaranga y'imanza akarere katsinze aragaruzwa akagari ntangarugero kaza kuba bandebereho muri buri murenge mu kwihutisha iterambere umuturage ubwe agize mu maruta zimwe 100% angahe dukoresha ubwo n'ubwo mu kabande tugakoresha n'amase iyo turangije turakubura nko mu ki turakurungira igihe cy'amasuku turangije guhinga nahakurungiye nko mu ki imishinga yadindiye twahize kwibyaza umusaruro 100% maze gari n'isoko rya Kibeho bitangira gukoreshwa neza abaturuka iyo hirya ndetse n'abatuye akarere ka Nyaruguru baza bakirwa neza muri gare nziza igendanye n'igihe banahabwa serivisi nziza mu isoko rya Kibeho amakusanyirizo abisoko y'amata meza aturuka Nyaruguru ubu amaze guhogoza benshi mu batuye u Rwanda ikigo cy'ubuhinzi cya Nyaruguru Nyaruguru Community Center itangira gukoreshwa haba uruganda ndetse n'ububiko bwayo kugira ngo gifashe abahinzi ba Nyaruguru kugira ubumenyi buhoraho no kwiteza imbere binyuze mu bikorwa remezo biri aha muri iki kigo cy'ubuhinzi TVT ya Nyagisozi umusibo n'ejo mu kwa cyenda abambere batangira kwigiramo Cross Border Trade Market ikorerwa mu bucuruzi bwambukiranya imipaka mu karere ka Nyaruguru irafasha abacuruzi gukorera heza iyi mishinga yose ubu ni intangarugero mu mikorere nk'uko twabihize iyi ntambwe igezweho muri uyu mwaka w'imihigo wa 2019-2020 ni uruhare rwa buri wese kandi ni ubufatanye budasobanya mu kuganisha Nyaruguru heza uruhare rw'umuturage ku isonga ubuyobozi batera ingabo mu bitugu maze abafatanyabikorwa b'akarere ka Nyaruguru barunganira ibi byose nibyo bitumye uyu munsi imihigo igeze ku kigero cyiza indashyirwa za Nyaruguru igicumbi cy'impinduka nziza.